Byiza wowe wakoze subscribe kuri Nyayo TV Show, nawe utarakora subscribe, iki ngiki ni igihe cyo kuba wakora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu bya buri munsi tugera twauploadinga. Ndagira ngo nisabire umuntu wese uri kunkurikirana hano kuri YouTube channel yanjye. So mbabwize ukuri, ubu ngubu tuvugana ndi state muri Texas, ahantu twagiye guhurira n'Abanyarwanda benshi cyane baba hariya muri Texas. Nagira ngo mbwire Abanyarwanda mwese munkurikiye hano kuri YouTube channel yanjye, nagira ngo nkumenyeshe ko niba utarakora subscribe, my friend, urimo uracerererwa. Ushobora kumfasha uyu munsi, ntawamenya uko ejo bizaba bimeze. Ushobora kumfasha ugatanga support yawe ukanze subscribe, ugasharinga ibiganiro byacu, ugatera comment, ukajya no muri section comment ukatubwira icyo tugomba guhindura muri video zacu. Mu by'ukuri ndagira ngo tuganire ahangaha pe, ahangaha ndagira ngo mubaze muhitondere muhumve. Mu by'ukuri ndagira ngo tuganire kuri Ruhumuriza James. James, mu minsi yashize mwagiye kubona mubona hari umugabo wadutse kuri social media avuga yuko yagurije James amafaranga, avuga ko yamuhaye 30,000 by'idolari. Urumva, 30,000 by'idolari mu by'ukuri si amafaranga makeya, ni amafaranga menshi umuntu wese atabasha gukorera, urumva, cyangwa atabasha kubona. Mu by'ukuri bayahananye na King James batafitanye resi cyangwa se amasezerano. Urumva, mu minsi ishize rero haza kugaragara wa mugabo avuga yuko yahaye King James amafaranga, ariko King James yanze kumwishyura. My friend, ndagira ngo nkumenyeshe ko amafaranga buriya si ikintu cyo kuri gukina nacyo. Amafaranga, iyo dutakaza imyanya yacu dushaka amafaranga, turara amajoro dushaka amafaranga, turara tugenda tujya mu bihugu byo hanze dushaka amafaranga, si ukuvuga ko mu Rwanda adahari, sibyo? Ahubwo mu Rwanda hari ubutunzi bwinshi cyane pe, twagakwiye gukuraho amafaranga kuko ni igihugu cyacu cyatubyaye. Ariko nanone niba waragira ubuntu bwo kujya kuba hanze, ukabona ayo mafaranga uri kuyabona, please mbabarira ubyaze ayo mafaranga umusaruro, winveste mu gihugu cyawe, igihugu cyakubyaye, ugiteze imbere, kuko dore ni twebwe imbaraga z'igihugu, ni twebwe igihugu gitezeho umusaruro. Urumva, mbabarira ugende hanze, ariko wibuke ko inyuma hari u Rwanda, u Rwanda rwo rwakubyaye. Winvestize amafaranga yawe mu bikorwa. Inahangaha uzagenda mu Bugesera uzasanga ahantu bari gukata ibibanza, ugende za Gacuriro uzasanga amazu yubatse agurishwa. Urumva, uzanye ugende za Kicukiro wubakeyo amazu akomeye, uteze ugire uruhare mu gihugu cyawe, ugire uruhare mu guteza imbere igihugu cyawe, sibyo? Mu by'ukuri rero King James nawe yashatse amafaranga, ariko ashaka amafaranga ayacishe mu buryo bwo gukora uruganda rwa kawunga. Ubwo rero niba baraje guhomba, ayo mafaranga ntabonekemo, uwo mugabo rero ashaka kurega King James. King James rero yemera ideni, ariko akavuga ati: "Njye amafaranga nzayatangira mu butabera." Urumva, mu by'ukuri nyine ubibwiye umuntu ntabwo yabyumva, urumva. Ariko ndagira ngo abadiaspora namwe muri aha ngaho hanze mujye muremera Abanyarwanda, mushyiremo akantu nyine, mwohereze amafaranga natwe twirire. Urumva, niba uri hariya muri Amerika, uri Texas, dushobora guhurirayo, California, urumva, uri ahantu henshi hagiye hatandukanye, gerageza nuhura na mugenzi wawe w'Umunyarwanda muganire, mugirane commitment. Niba adafite n'aho kuba, umuremere bro. Urumva, ubundi u Rwanda rwa kera nuko ngo twari tubayeho dufashanya, duhahirana, duturana, ibintu nk'ibyo. Sike wigendere, hanyuma uzane umutungo wawe mu gihugu cyakubyaye bro, twubake ama etaje, twubake imihanda, twubake ibibuga by'indege, urumva, twubake amahoteli, duteze ubukerarugendo imbere. Urumva, ibintu bibe mahwi ku buryo n'undi wese wagiye hanze azajya agaruka mu Rwanda avuga ati: "This is the best countries in Africa." Urumva, igihugu gifite ubutayu, igihugu gifite ubuhwezi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Hanyuma rero King James rero, nk'uko mwagiye mubyumva, amafaranga ubwo bijya mu buyobozi, ariko King James yemerera gutanga amafaranga. Ndagira ngo rero mbwire abantu bose bakurikirana King James, mugende mufane King James, mumukurikire kuri platform ze zose, haba kuri Instagram Ruhumuriza James, haba kuri YouTube mukurikirane channel yiwe acishaho ibihangano bye by'indirimbo. Urumva, haba kuri Facebook, haba kuri TikTok, haba. kuri Twitter, haba n'izindi platform zose nabanjije kurondora. Bro, mumukurikire. Urumva kariya kabazo kabayemo ntabwo katuma arega mukura amaboko, nawe wasitara ukanyura kwikubita hasi. Bro, urumva, gerageza utange umusanzu wawe. Njyewe dore nuko nimereye. Mperutse guhura n'Abanyarwanda benshi cyane baba hariya muri Texas. Nahanya mbasuhuza nkavuga ati: "Muraho neza ab'iwacu." Abanyarwanda icyo mbakundira, iyo muhuye nyine muraganira, haba hari ikijumba afite muri firigo hariya, akakubwira ati: "Come my home." Urumva, ukagenda nyine ukifatira ku bijumba ukirira, dore ko nta wamenya uko ejo bimeze, bro. Ubwo rero nagira ngo mbwire umuntu wese udukurikira hariya, tuzahurire muri Texas, dufate akantu dusangire, twongere twibutse ibihe byashize. Urumva, asiga rero tuzongere tugaruke mu gihugu cyatubyaye iwacu, mu Rwanda iwacu, u Rwanda, u Rwanda up, u Rwanda up, u Rwanda up. Thank you so much ku badukurikira.